nanone muri hadisi z'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam cyangwa se nanone tukiri muri Qur'ani Imana iravuga iti ntumwa y'Imana nimusenda abagore banyu mujye mubasenda barangije eda zabo. Iyo ni Qur'ani sura 65 aya mbere surati talaq. Ibyo byerekana ko talaq ya muba abantu bahaganye batagishakana batagikundana babyumvikana buri wese agaha undi amahoro ye. Hanyuma dalili kuri ya talaq ya kabiri yihamya n'imvugo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam igira iti yabwiye umugabo wari umuregeye ko umugore we agira ururimi ruvuga nabi rusubiza nabi, aramubwira ati musende. Iboneka mu gitabo cya Abu Dawud kandi ni sahe. Bivuga yuko umugabo wari umugishije inama ati umugore wanjye avuga nabi, umugore wanjye asubiza nabi, umugore wanjye agira ururimi rubi, ntabwo yamubwiye ngo genda wihangane, ahubwo yaramubwiye ati nta mpamvu yo kubana nawe, tandukana nawe vuba vuba. Hanyuma twari twabwiye ko kizira iyo uko gutana umwe mu bashakanye abigiramo ingaruka mbi nta nyungu zirimo. Gihamya n'imvugo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam igira iti iyo mvugo igira iti umugore usaba gutana n'umugabo we adafite ikibazo kitihanganirwa ni ikizira kuri we kuzumva impumuro y'ijuru. Iyi mvugo iboneka mu bitabo bitandukanye. Birashoboka ko umugabo yamugara birashoboka yuko umugabo yarwara indwara mbi ikomeye, cyangwa biranashoboka yuko umugabo cyangwa umugore yaba ageze muri zabukuru ku buryo kuba umugore ntacyo biba bikimumariye, icyo gihe gutana nawe ntabwo ari byo. Umbajije uti se ari uwo mugore wawe, none hariko ubyumva wabigenza ute? Kuko hari Korani iravuga ngo hari igihe wakwanga ikintu kandi ari cyo cyiza kuri wowe, hakaba ari n'igihe ushobora gukunda ikintu kandi ari kibi kuri wowe. Noneho ku nama n'uko abamenyi babigenza, ntabwo umugore ugeze muri zabukuru ntabwo yirukanwa ntanasendwa, icyo mutumvikanyeho umurekera urugo rwe n'umuryango we n'abana be, wowe ukaba ushobora kujya ahandi, kuko bigaragara ko naho ugiye bishobora kuzakunanira noneho ukazagaruka mu rugo. Byumvikana rero ngo hari imyaka umugore ageramo akagira ubudahangarwa bwo kuba atava mu rugo bitewe n'imyaka afite, bitewe n'ikigero agezemo cy'ubukuru, bitewe n'ubuzima afite. Byumvikana ngo umugore rero umaze kuva kuri gahunda y'abagore utagikundwa n'abagabo, ntabwo umugore asendwa. Nanone intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yaravuze iti usenda umugore. Hanyuma inkingi zo kuba abantu batandukana turabyita gusenda, kuko nibyo byitwa talaq. Ibi gusenda ni ibituruka ku mugabo, ubutane buturutse ku mugabo nibwo bwitwa gusenda. Buriya nitugera ku bw'umugore nabwo turi bugerageze tuvuge uko bwitwa n'uko bukorwa. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam iti tugiye kuvuga inkingi eshatu zibigira zituma umuntu ziyakurikiza cyangwa se ababyemerewe. Icya mbere ni uko usenda umugore aba ari we nyir'umugore, utari nyir'umugore ntabyemerewe. Nko kuba iso yakwirukanira umugore si byo, murumuna wawe cyangwa mukuru wawe kuba yamwirukana ntabwo ari byo. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yaravuze iti usenda umugore ni uwamufasha ukuguru kuba akuze, kuba afite ubwenge, kuba abikoze ku bushake bwe nta gahato. Nanone intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam iti ikaramu ihagarara kwandika ibyiza cyangwa ibibi ku bantu batatu. Uwa mbere n'usinziriye kugeza akangutse, uwa kabiri n'umwana muto kugeza agimbutse agejeje igihe cyo kwirotera cyangwa kujya mu mihango iyo ari umukobwa,
n'umusazi. Bivuga ngo rero niba hari umusore warongo yatarakura neza atarageza muri iyo myaka abataragira uburenganzira bwo kwifatira icyo cyemezo. Nanone intumwa y'Imana Salasalam iravuga iti ikaramu ihagarara kwandika ibyiza cyangwa ibibi ku bantu batatu. Iyo ni indi mvugo ivuga iti icyakoze atabizi n'icyakoze yibagiwe n'icyakoreshejwe ku gahato. Byumvikana ko nta muntu wemerewe guhatirwa gutandukana n'uwo bashakanye. Hanyuma inkingi ya kabiri, userwa agomba kuba yarashingiwe mu nzira zemewe n'idini ya Islam. Abadafite isezerano ririmo amakosa cyangwa se eda yemewe. Bigaragara yuko ababishyingiranye, ababishyingiye ntabwo iri tegeko ribareba. Ubyemerewe ni uwashingiwe ku buryo bwemewe kandi butari burimo ibibazo. Ritavuga ngo njyewe nacyuye umugore hanyuma mpamagara mwarimu aradusezeranye. Ibyo wowe nimushaka mutane nabi nk'uko mwabanye nabi. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yaravuze iti mwene Adamu ntatanga icyo adatunze. Ntabohora uwo adahatse, ntanasenda umugore adatunze. Ibyo byose ni ibyerekana ko usenda ari ufite ubushobozi kuri wa mugore yahawe ku buryo bwemewe n'amategeko. Hanyuma inkingi ya gatatu, hagomba kubaho ijambo rya talak rivuzwe n'umugabo ku buryo bwumvikana cyangwa se butumvikana, kugambirira bidaherekejwe n'imvugo ntibihagije. Bivuga yuko kugira ngo umugabo n'umugore babane mu Kiisilamu nuko bakubwira ngo ngushingiye umugore witwa kanaka nawe ukavuga uti ndabyemeye. Ubwo rero no gutandukana nawe nukumbwira uti kuva none ntukiri umugore wanjye. Iryo jambo ritaravugwa abakiriwe kabone niyo mwaba mutabana. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam aravuze iti Imana ibabarira umuntu ibyo yatekereje iyo atarabivuga cyangwa ngo abikore. Bigaragara ko rero uwagambiriye gutandukana ntabivuge ntabwo bifatwa nk'aho uwo mugabo yagize talak. Hanyuma ikorwa iyo hakurikijwe imigenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam. Umugore agasendwa afite isuku avuye mu mihango itatu atararyamana nawe. Iyo umwisilamu ashatse gutandukana n'umugore kubera ikibazo runaka bitagira undi muti utari uwo gutandukana, aramutegereza akajya mu mihango inshuro eshatu kandi adahuza nawe igitsina akabona kumuha talak. Ubwo byumvikana ngo ntabwo wemerewe kuba waryamanye n'umugore ngo umubwire ngo ndakwirukanye. Ubwo icyo gihe niba ko kabayeho bigusaba gutegereza ko ajya mu mihango inshuro eshatu ukabona kubimubwira. Ubimubwiye arwaye sibyo, unabimubwiye kandi umwana aryamanye nawe nabyo sibyo. Urugero ni ijambo uvuga uti kuva none nguhaye talak cyangwa se kuva none ntukiri umugore wanjye. Ubwo byumvikana ngo ibyo bintu bitatu birubahirizwa: kuba umugore afite isuku kandi n'iryo jambo rikavugwa kuva none ntukiri umugore wanjye uzishakira undi mugabo. Icyo gihe byumvikana ko talaka yabaye. Hakabamo talaka ya bida, talaka itemewe ariko iyivuzwe iremerwa, ntabukabone niyo uwayitanze abihanirwa n'Imana. Urugero umugabo usenda umugore ari mu mihango, ibyo bintu ntabwo ari byo ariko yabivuze birubahirizwa. Umugabo usenda umugore uri mu bisanza, nabyo si byo ariko yabivuze birubahirirwa. Umugabo usenda umugore yaryamanye nawe n'umugabo uha umugore we italaka eshatu ku ijambo rimwe cyangwa amagambo atatu mu mwanya umwe. Urugero nguhaye italaka, nguhaye italaka, nguhaye italaka cyangwa ati nguhaye italaka eshatu.
intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yabwiye Ibnu Umar Ibnu Umar Imana ibishimire ubwo yari yasenze umugore we afite imihango ahambwira ati subirana umugore wawe maze umutegereze ajye mu mihango akire inshuro eshatu uzabone kumuhitaraka hanyuma nubishaka umusubirane cyangwa nubishaka utandukane nawe eh nubishaka umusubirane cyangwa ubishaka utandukane nawe nanone intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yabwiye ko hari umugabo wirukanye umugore we inshuro eshatu mu mwanya umwe asubiza arakaye ati murakina n'igitabo cy'Imana nkiri kumwe namwe iyo hadisi iboneka mu gitabo cya Nisa hanyuma talaka ya bida ifatwa nk'iya sunna kuri jumhur jumhur na benshi mu bamenyi b'idini ya Islam bivuga ngo talaka bisobanura gupfundura ipfundo ryahuzaga umugore n'umugabo bagatana umwe akagenda ukwe undi akagenda ukwe hanyuma dufite talaka ya gatatu yitwa talaka bayinuna yitwa talaka ya burundu umugore agira uburenganzira bwo kurambagizwa nk'umugore utagira umugabo iyo talaka ikora mu buryo butanu bukurikira a umugore guhabwa talaka mu gihe cy'ubwiyunge amezi atatu kikarangira iyo eda irangiye ntibashobora kwiyunga keretse umugabo arambagije bundi bushya iyo imihango itatu irangiye ubwo umugore aba afite uburenganzira bwo kuba yarambagizwa n'abandi bagabo agasezerana hanyuma n'umugabo we bashaka gusubirana asabwa kongera gusezerana nawe atanze izindi nkwano b umugore kwiyambura umugabo amushubije ibyo yamutanzeho nk'inkwano c gutandukanywa n'abacamanza babiri bo mu mpande zombi d umugabo gusenda umugore mbere yo kugirana nawe imibonano e umugabo amaze guha umugore we talaka eshatu ntiyemerewe kwiyunga nawe keretse hakozwe isezerano nyuma y'uko umugore abanje gushaka ahandi gusezerana n'undi mugabo nyuma bagatana akaba n'itegeko rivuga ngo bagomba gusezerana maze burumwa kumva ubuki bwa mugenzi we bitari ugusezerana by'umuhango hanyuma talaka yitwa raji ibyemezo byo kwisubiraho talaka ishobora gutuma umugabo yayitanga yarangiza akisubiraho icyo ni icya kane umugabo aba afite uburenganzira bwo kwisubiraho agasubirana n'umugore we yari yarahaye italaka mbibutse ko ibi ndimo kubisoma mu gitabo cyitwa Minhajul Muslim cya Sheikh Abubakar al-Jazairi imamu wa masjidi Ndambawi kabone niyo umugore yaba atabyishimiye mugabo aramusubirana imana iti abagabo babo nibo bafite ukuri ko kugarukira abagore iyo bashaka ubwiyunge byumvikana ngo bari baratandukanye kabone niyo umugore yaba amaze gufata uburenganzira bwo gutandukana umugabo yahisemo ubwiyunge niwe ubifitiye ububasha kurusha abandi iyo habaye ipiganwa umugabo aba afite akarusho kuko yigeze kuba umugabo we intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yabwiye Ibnu Umara Imana imwishimire ubwo yasendaga umugore wati garukira umugore wawe yakiriwe na Muslim yo hadithi wayibona mu gitabo cya Muslim hanyuma umugore uhawe italaka yo kwisubiraho itegeko ryayo ni nk'iryo umugore
uri mu rugo agomba guhabwa uburenganzira bwose bw'umugore akagaburirwa akambikwa agahabwa ho kuba akuzurizwa uburenganzira bwose nk'ubw'umugore hagasigara icyemezo cy'umugabo gusa yuko bakwiyunga bakongera bakararana cyangwa bakaryamana cyangwa hagakomeza icyemezo cy'umugabo yuko yakwihagararaho bakazagera batandukanye hanyuma ni sunna gutanga abagabo babiri b'abanyakuri iyo umugabo yahaye umugore w'italaka agomba kugira babitangariza noneho umugore akicara eda hari abandi bantu babizi talaka ya gatanu ni talaka yitwa sarih hakoreshejwe imvugo isobanutse ni talaka idakeneye niya ya talaka kugambirira gutandukana n'umugore kubera ko nta mvugo yumvikana ya talaka iba yakoreshejwe urugero ja iwanyu talaka itumvikana jiwanyu nsohokera mu nzu ntiwongere kumvugisha n'izindi nkazo zidasobanuye talaka burya ubwiye umugore ati jiwanyu ashatse yabishingiraho akabigira talaka uramutse umubwiye uti sinkigukunda ashatse yabishingiraho akabyita ko umusenzi akabihagararaho pe bikazumvikana nongere nibutse abavandimwe bacu b'abayisilamu ko iri jambo ndakwirukanye sinkigushaka sinkigukunda nakuzanye ndebahe aya magambo ntabwo akoreshwa muri umma wa kiisilamu kubera ko intumwa y'imana sallallahu alayhi wasallam yaravuze iti ibintu bitatu kubivuga wikinira n'ihame no kubivuga ubihamije n'ihame birimo kuba wabwira umugore wawe uti kuva none ntukira umugore wanjye wabimubwira ukina wabimubwira useka byose bifatwa nk'ihame imvugo nk'izo zisobanura talaka keretse umuntu yabigambiriye umuntu akubwiye ati sinkigukunda ashobora kuvuga agambiriye ko mutandukana ikazitwa talaka intumwa y'imana sallallahu alayhi wasallam yirukanye umugore akoresheje imvugo igira iti jiwanyu ntawashidikanya ko intumwa y'imana sallallahu alayhi wasallam yari igambiriye kumusenda hanyuma kabun maliki igihe yabwirwaga ngo intumwa y'imana sallallahu alayhi wasallam igutegetse gutandukana n'umugore wawe yarabajije ati ese mwirukane cyangwa nkore iki wari umuzaniye ubutumwa aramubwira ati mwirinde ntugahuze nawe igitsina kabu ahita abwira umugore we ati jiwanyu umugore ajya iwabo ariko ntibyafashwe nka talaka kuko nta niya ya talaka yari afite iyo mvugo rero ijimije imvugo isobanutse imvugo idasobanutse ntigomba niya uyivuga ahita ifatwa nk'ihame bigaragara ko najya inama yo kuba abantu batazajya babikinisha umujinya wo kubwira umugore ngo jiwanyu ntukabeho wo kumbwira ngo sinkigukunda ntukabeho sinkigushaka ntukabeho kuko igihe cyose wabivuze burya byabazwe nka talaka niba umaze kubikora inshuro zirenze eshatu umugore muri kumwe ntabwo akiri uwawe kuko wamusenze kera